Mwiriwe neza, mwiriwe. Nakunze uburyo kuri Paradizo mutanga ubuhamya, nanjye ndagira ngo mbahe ubuhamya bwanjye uko narongoye mubyara wanjye nkamuryohereza, na n'ubu ngubu nubwo yashatse umugabo aracyaza nkamurongora. Ese byagenze bite? Ntabwo nshatse ko amazina yanjye nyashyira ku karubanda kubera umutekano wanjye. Nari nuye hariya Edobandi niho niberaga, hafi y'ahantu ku makaro, hariya ku Muhima rwose niho niberaga. Noneho nza guhura na mubyara wanjye duhurira hariya mu mujyi downtown. Duhurira hariya downtown, abana mbona kibyara cyanjye cyarakuze, cyabaye cyiza bya danje. Abana duhana nimero kubera tutari duherukanye, twaherukanaga kakiri akana gatoya rwose. Abana duhura cyarazanye ibibuno, abana gifite mabuno ya danje, abana gisigaye kisiga ibiruje beze bya danje, gisa neza mu buryo buteye ubwoba. Kima nimero nanjye ngiha nimero, turatandukana tukajya tuvugana. Ariko abana nubwo bajya bavuga ngo ibintu by'amasano, ariko icyo kibyara cyanjye ndakigutuye, nawe ukibonye rwose wagicakira. Ubwo ngubwo tukajya tuvugana, nza kukibwira nyine ahantu ntuye, ndakibwira ariko uzaze nkugurire uducupa tubiri nyine tuniganirire n'ibiki, twiyibutse ibintu by'ubwana. Kiranyemerera. Haciyemo iminsi kiba kiraje, hari nko kuwa gatandatu. Noneho kiza kimeze neza, kiteye amamakiyaje ku buryo nakirebaga nkavuga ni kiraza muri geto, nta ntebe twagiraga, nta ntebe nagiraga. Ndakibwira ati kicara ku buriri nk'ibisanzwe, nzana twa tubyeri dutangira kuganira. Noneho kiramo agafilime nyine turareba. Kiramo agafilime bitewe n'ukuntu cyari kiza twicaye ku buriri. Tukajya tugira nyine dutera udustori, kwa kuntu udustori wikoresha ku muntu. Nzi ko nagikoze ku bitoki, ibitoki mba ngumye mbifashe nyine. Noneho ngifashe ntangira kugenda ngikorakora gake gake, nyibuka nyiyegereje, amatwi yanjye nayo atangira gukoranaho. Mbona nacyo gitangiye kugotwa, dutangira kwisirita naho bya danje. Ngiye kumva numva gitangiye kwigira ukuntu, apo mba nkiriye iminwa ya danje. Kirambwira ati none se kuri mubyara wanjye nkaba mubyara wawe, uragira ngo dukore bino bintu koko? Ndakibwira ati se hari ikibazo ko amasano ari kure cyane? Ati maze n'abashiki n'abasaza basigaye bashakana. Kirambwira ati ni ishyano ngo twebwe tubikoze byadukurikirana. Ndakibwira ati watarika ibyo byihorera. Ntangira kugisoma mu matwi, mu gahanga, hehe. Mba ngikuyemo agashati cyari cyambaye, ndamanuka gakeya, ngera ku mabere, gifite ibibere binini ukuntu bibyimbye. Ntangira kujya mbikarisa. Mba ndamanutse, mba ngikuyemo ipantaro cyari cyambaye, cyambaye ipantaro rugifashe, bya biruje beze. Ntangira kubisoma, ndagisoma mu buryo buteye ubwoba. Icyana noneho nacyo kiragenda kirashyukwa. Ndakubwiye ngo narakirongoye, nkajya ngihindukiza nkakirya k'inyuma, nkagaruka nkagicurika nkakirongora. Narakirongoye icyo kibyara cyanjye, nakiriye agaturu ka mbere. Tuba tuguye agacuho, mba ndiyongoje, ndaruhuka. Ariko aciyemo nk'iminota nka 20, birongera irahaguruka, ndongera ndakirongora, kiba kingiye hejuru. Cyaranyongeye kirandongora, ariko nanjye ndagicumita, ariko nacyo kincumita. Mbega igikobwa cyari kiryoshye we, ndakigutuye. Narakirongoye, agaturu ka kabiri kaba kararangiye. Ndakibwira ati inyota irangije, reka nzana utundi tubyeri tubiri. Ndangije turaza turatunywa. Noneho kuko nacyo cyari cyankunze bya danje, cyumva uburyo nakiryohereje. Ngiye kubona mbona gitangiye kunkora ku gitsina. Kirankarisa, kibonye yongeye guhaguruka, cyongera kiyicaramo. Kidemuza ibintu cyankoze. Cyarandongoye, kirandongora. Kibona ntabwo ndimo ndarangiza, kirambwira ati ibyo wigira simbizi. Nacyo kirandongora, kirambwira ati nutuma narangiza ndakwica. Ndavuga ati iki gitemo none ibi n'ibiki kinshakaho. Ndakirongora, nacyo kirandongora, ndakirongora. Kiba kirarangije, ariko kinsiga njyewe narangije. Ndakibwira ati se wowe kurangije ukabutumwa njyewe narangije, urabona biri bugende gute? Atoke. Kirambwira ati reka mbanze nduhukeho gatoya. Kiba kigutumiye ka kabyeri kari gasigaye kamwe, kirakagutumira ari nako dutera udustori. Kirambwira ati ko bitarimo biraza. Kirambwira ati se ntaka porono ufite? Nifitiye utuye mu bitwanjye nari naguze, mba nshyizemo. Hari udufilime nyine tw'abantu bakuze, nagiye ku rubuga, namwe mwese muraruzi izo mbuga ahantu ziba. Mba ngashyizeho, turakabera. Noneho kirambwira ati nicyo gihe. Nagenda ndagifumita. Twaraye ducumitana iryo joro ryose. Mubyara wanjye byarakeye, yaraye aho ngaho kuko yabeshye iwabo ngo hari ahantu yagiye gusura abakobwa nyine bigana, kuko yigaga muri universite. Naraye ngicumita, ikibyara cyanjye bwarakeye kiragenda.
ariko ntabwo nzakibagirwa. N'ubu cyashatse umugabo ariko kijya kimbwira turi mu rugo se, nakibwira ati ndahari, kikaba kiranyarutse kikaza nkagicumita nkakirungura. Kibyara cyanjye umugabo we ahubwo hari igihe azabimenya, cyaje gushaka ubu ngubu kimaje no kubyara umwana umwe ariko kiracyaza nkagifumita. Kibyara cyanjye ntabwo nzakibagirwa. Ubwo rero bwari ubuhamya nagira ngo mbabwire ukuntu nacumise mubyara wanjye wari ufite ibibuno binini, uteye neza mu buryo budasanzwe. Murakoze cyane Paradizo TV. Rero nagira ngo mbasangize ubuhamya bw'ukuntu nacumise mubyara wanjye. Njya mbona abantu bakunda kuvuga ibintu hano by'abantu bakuze, nanjye nagira ngo mbahe kuri iyo nkuru yanjye rwose. Murakoze, murakarama rwose, ndabakunda cyane. Mbwira n'abantu bose mujye muza mushyigikire Paradizo TV. Murakoze cyane, mukomeze mugire ibihe byiza, bikomeze bibahire ibintu byose mukora. Murakoze.